Gira vuba, ndi kugenda. Shuma, se ko utanyitaye? Karame, karame kabiri. Urankunda? Ariko si ubwo igihe tumaranye dukundana urankunda, ibi bintu uzirirwa ubivuga kugeza ryari? Nyine se wambwiye n'indi muntu? None se kuva primaire twiga ngukunda, siho nagusabye urukundo? None tugeze segonderi ngo urankunda, none se urajya mvuge mu Cyongereza, mu Kilatini, mu Cyarabu, mu Giswahili? Nakupenda. Nakupenda, I love you, ndagukunda cyane. Urebe ubu ikintu wampamagariye ni iki ngiki cyo kwirirwa uri kunwayawaya. Sasa rero ndagukunda, ni ukuri pe, ndagukunda. Niba wazanye ibintu byo kunkinisha, rero ugiye kwitoratoza utugambo. Nanone ubushize twarahuye uzana ibintu ngo twapuranga, turiya dupuranga sinyadukunda, ngo ufite calibre 12 mu nda, ngo ufite ngo amaguru 5 mu nda. Ibyo bintu koko njyewe Niwe usigaye umbwira ngo ndoka ngakunda kwivugisha amagambo nk'aya. Ngiye kuzajya ngucanga nyinshi, ndakuraye. Sambwiye ko nkunda. None? None se sho ngo twarakoze ibintu tukabikora twishimye, narangiza nakubwira ngo ndatwite gataruka. Amasegonda 2? Ndatwite bya nyabyo. Amasegonda nyine mbwira, umbwire mu Rwanda, u Rwanda rwa Gasabo bambe, burase no rwa Gasabo. Sho ndatwite. Buranze mvuze menshi nagucanga menshi. Utwite gute? Ngiye narakoze amasegonda 2 nyine nibyo nkubaza bimbwira. Yuko nayabiri uyemere. Ubwo rega guhinguka ugacyura umusaruro ntabwo bivuga kwirirwa. Ntabwo ushobora guhinga umusaruro. Wabonye umuntu wusa ikivi ahinze amasegonda 2 gusa? Se ntabwo uzi ko ushobora guhinga hato hakera kuruta hanini. Sasa rero ni ugushaka abakurambere bakatugira inama, kuko ushobora kuba wayobye. Niba ari buriya buhungu bwakwirukagaho kaguciye urwaho kakaba kaguhaye inyoko. Nkubwire ibyo twakoze byabaye umusaruro. Ko nawe urimo kandi nta wundi nahaga umwanya uretse wowe. Ntabwo ndi hamwe nawe, ntabwo ndi kumwe nawe kabisa. Ngaho ngere ndebe basi twitse byawe. Ujyibutsa nanjye nani? Ese wivugiye ukuri ngo twarakundanye kuva primaire kugeza na n'ubu? None se kuki rero kuva kiragiye ubu ngubu nutangiye kugira umuntu bwo gukosa? Nkubwire ko wajya uvuga mu ijwi rituje, ubu mu gihe umaze gutera inda nibwo usigaye uvugira hejuru turi kuvugana. Ariko uri kuvuga ibintu by'amanjwaganya. Amanjwaganya ko wabaye umugabo ni amanjwaganya. Njyewe Batizo aka Peak Production, ngumva y'ingwe super level mameni mega star, ngo nditora ngo utere inda gute se gute? Bimbwire yagiyemo gute? Ko nzi ko wari uhagaze, ubwo urumva amasoro yajyamo akazamuka gutya. Ntabwo twaryamye, urabyemera? Mbabarira, nagutwaje gakeya, uri kubyumva aho bigeze rero ndarambiwe. Ndarambiwe. Ukuri kuraryana, ugiye kuyigikoreza ku mutwe. Ngikoreza ku mutwe se ndakubwiye ngo umpeke. Kwemera gusa ko wabaye umugabo, mvuga se kuri imbwa basi kugira ngo ubyemere. Kwemera ko wabaye umugabo, nyemere bamfunge. Bagufunge se bagufunge iki? Nzakugirira ibanga. Nzakugirira ibanga. Icyambere, ikintu ugomba kumenya icyambere. Rega mba kubwira ndi kukuvuga mbere. Kundi bahari se nibigiteye. Utangiye no kunkura mu matama mu isi nimba uzajya unkubita niki? None se ko nahe hose twahakoranaga, ko ubu ngubu ko ngukoje mu matama urumva ari bwo ubangamiwe rero. Wowe rero usigare, wowe nsigaye mbona uri Eva. Nge buriya kuva cyagiye utinihishwa kuko ngiye ubu nta mikino mfite. Wambabaye ko bareka nkitahira. Kubizi ko ngukunda wambabaye ko nyine reka nitahira, ibyo tuzabisubiramo ubutaha, cyangwa umbwire niba ushaka ka 8 nkaguhe. Banza ugire ibyo usezeranya ntabwo nakurekura. Nakuzi kujya usarasha. Banza usezeranye ko utazansiga, banza usezeranye ko tuzarerana uyu mwana. Wowe nanjye? Ndekura. Ndekura. Wamusezeranye. Ni wowe wakora ibi bintu koko. Taha nakumubira. Bangiraga inama bambwira ati wa mukobwa wa kariya gahungu ntacyo kazakumarira, ni ukugushimisha ubwo ukagenda. None urabinyeretse nta n'iminsi ibiri uciyemo. Ubu gufata inshingano bigutwaye iki koko? Njye mbaye agahungu. Ntacyo, ni agahungu utazi. None se utabaye agahungu iyo wabaye umuhungu, wakemeye ukaba umuhungu cyangwa ukaba umugabo? Njye ntabwo narera umwana utari uwanjye ariko. None se umwana utari uwawe? Reka ntibiba. Ngo iki? Ngo iki? Urantera inda warangiza ukambwira ngo ntabwo warera umwana utari uwawe, uragura ndaseka. Noneho uranamfasha urampimye kabisa pe. Mwese ngiye kunkubisa urushyi. Ndagukunda. Ngaho mvana izo njaba nigendere. Ndagukunda ni ukuri. Kuko nshobora kwicira hano. Wambabariye. Ndekura wambeshe. Ako menya barakundoze. Iwanyu bagutereje amadayimoni uraho akuzamo nguzajye unkurikira aho ngiye. Naranagutwitiye maze. Twitana.